Ukunda ibisakuzo? Ngwino tubane. Sako sakwe. Ngatake ngatature, ngashimire ubwiza kameze. Ngatake ngatature, ngashimire ubwiza kameze. Inyenyeri. Amaherere yamennye Bukungu umutwe. Amaherere yamennye Bukungu umutwe. Igihepfu k'umugina. Agenda neza ni uko yanga abanjye. Agenda neza ni uko yanga abanjye. Intare. Nagenze amahanga simbona igiti gikora idosiye. Nagenze amahanga simbona igiti gikora idosiye. Ikaramu. Nagutera akazibaziba ka ntibazirikana, rubanda bashishwa nabi. Nagutera akazibaziba ka ntibazirikana, rubanda bashishwa nabi. Gusaba uwo wimye. Fata umuhoro mfate undi, tujye gutema ibidatemeka. Fata umuhoro mfate undi, tujye gutema ibidatemeka. Amazi. Inyundo za bene Ntwari bazikubita hasi ntizimene isi. Inyundo za bene Ntwari bazikubita hasi ntizimene isi. Ibinono by'inka. Kamana iteka yambara neza. Kamana iteka yambara neza. Ururabo. Nagutera imiringa 500 bizira gutira. Nagutera imiringa 500 bizira gutira. Amasaka. Imbere ndi imanzi, inyuma ndi umwanzi. Imbere ndi imanzi, inyuma ndi umwanzi. Ikinyagu. Njugunya akabuye ku karubanda baragatanguranwa. Njugunya akabuye ku karubanda baragatanguranwa. Ifaranga. Ayi, napfa nakira simbizi. Napfa nakira simbizi. Akanyoni karitse ku nzira. Ngira inka nkayisasira amahina nkayorosa andi. Ngira inka nkayisasira amahina nkayorosa andi. Ururimi. Mvuye aha ntiminopfu ndinda ngera iyo nshaka. Mvuye aha ntiminopfu ndinda ngera iyo nshaka. Isakamburiro ry'inzu. Akamatana k'amatanage kiyerekana mu mpinga ya Bwanakweri. Akamatana k'amatanage kiyerekana mu mpinga ya Bwanakweri. Akanyugunyugu. Kubita ibitoki bya so byoye kunsaba inyama. Kubita ibitoki bya so byoye kunsaba inyama. Ibibabi by'ikibonobono. Akana kanjye kabyina neza. Akana kanjye kabyina neza. Inyana y'umutavu. Inka yanjye yimira mu kinono ikabyarira mu ihembe. Inka yanjye yimira mu kinono ikabyarira mu ihembe. Igitoki. Ko twagendanye wambwiye iki? Ko twagendanye wambwiye iki? Igicucu cyawe. Ngatake ngatature ngashimire ubwiza kameze. Inyenyeri. Amaherere yamennye Bukungu umutwe. Igihepfu ku mugina. Agenda neza ni uko yanga abanjye. Intare. Nagenze amahanga simbona igiti gikora idosiye. Ikaramu. Nagutera akazibaziba ka ntibazirikana, rubanda bashishwa nabi. Gusaba uwo wimye. Fata umuhoro mfate undi, tujye gutema ibidatemeka. Amazi. Inyundo za bene Ntwari bazikubita hasi ntizimene isi. Ibinono by'inka. Kamana iteka yambara neza. Ururabo. Nagutera imiringa 500 bizira gutira. Amasaka. Imbere ndi imanzi, inyuma ndi umwanzi. Ikinyagu. Njugunya akabuye ku karubanda baragatanguranwa. Ifaranga. Ayi, napfa nakira simbizi. Akanyoni karitse ku nzira. Ngira inka nkayisasira amahina nkayorosa andi. Ururimi. Mvuye aha ntiminopfu ndinda ngera iyo nshaka. Isakamburiro ry'inzu. Akamatana ka Matanage kiyerekana mu mpinga ya Bwanakweri. Akanyugunyugu. Kubita ibitoki bya so byoye kunsaba inyama. Ibibabi by'ikibonobono. Akana kanjye kabyina neza. Inyana y'umutavu. Inka yanjye yimira mu kinono ikabyarira mu ihembe. Igitoki. Ko twagendanye wambwiye iki? Igicucu cyawe.